Urakoze cyane twongeye kugaruka Nuwera Steven nkuko twari twabivuze kuri programme ya Social Entrepreneurship Solution niyo tugarutseho kuvuga byinshi bitandukanye byinshi kuri yo kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa ese ubundi iyi programme umuntu aramutse ayikurikiranye niki yakungukiramo. Nkuko twabibonye ikibazo gihangayikishije ni ubushomeri, ariko noneho iyo tugeze ku bushomeri ku muntu ufite ubumenyi ni ikindi kindi. Wanakurikiza ingano y'amafaranga ajyamo, ingano y'amafaranga ukenera kugira ngo bube bwabaho ni ingano iri ku rwego rwo hejuru ku buryo ubundi nta muntu wakabaye afite ubumenyi ariko ngo aba adafite umurimo. Kubera yuko intego ya buri muntu wese ujya kwiga ni ukuba yabona umurimo akora kugira ngo ateze imbere ubuzima bwe bwa buri munsi. Aha rero bisobanuye iki? Bisobanuye yuko mbere na mbere icyo tugira ngo wa muntu amenye nicyo twita service and product exploration. Muri izi parameters zigize ya Social Entrepreneurship Solution, iya mbere nyirizina ni parameters service and product exploration. Ni ukumenya neza serivisi cyangwa product yava mu bumenyi bwawe. Iyo tuvuze serivisi cyangwa product yava mu bumenyi bwawe ni ukuvuga ngo ubundi your skills are oriented in which industry. Ubumenyi bwawe burimo bubarizwa mu kihe gisa n'icyamba. Kwica rwa accessing ukamenya ngo ubumenyi bwanjye bwavamo ihe serivisi cyangwa bwavamo ihe product ni ugukora icyo bita study research. Research ukamenya ngo ese muri iyi industry ndimo ni hehe duhagaze, ni iki turimo tubona, which one are we taking, which one are we gaining, ese ubumenyi bwanjye ni hehe serivisi ishobora kuvamo, ni hehe product ishobora kuvamo najyana ku isoko fast. Ngiye ku isoko njyanye product ivuye mu bumenyi bwanjye, niye product yava mu bumenyi bwanjye najyana ku isoko. Aho ngaho tuba twarenze ikintu, tuba twarenze kuvuga ngo umuntu ariko agiye gushaka akazi, ahubwo tuba turi kukuvuga ngo ndashaka kwihangira umurimo ariko nshingiye ku bumenyi mfite. Nimba rero ubundi business igizwe n'ibintu bibiri ariko biba bitatu, kubera yuko mu bicuruzwa habamo ibicuruzwa biri intangible n'ibiri tangible, ubwo kimwe aba ari service ikindi ari product. Business ihwanye na service kongeho product cyangwa product kongeho service, kimwe muri ibyo tukabishyira ku cyita rusange cy'amafaranga. Business equal product plus service over money. Ibyo bisobanuye iki? Kugira ngo ujye ku isoko ucuruze nuko uba ufite icyo ugomba gucuruza. First ugomba kugira ngo ujye ku isoko ugomba kuba ufite amafaranga yo kuba wagura cyangwa ufite icyo uri bucuruze uwazanye amafaranga ashobora kugura. Byumvikane rero ko nimba ufite ubumenyi ushaka kujya ku isoko uraza gukenera
niki ndaba ngiye gucuruza. Maybe it will be a service or it will be a product. Niza kuba product rero niho muri parameters ya mbere niho ureba ukavuga ngo niza kuba product. Niho ubugarutse noneho muri service or product development. Iyo tugeze muri kino gice cya development, kuno kuri social entrepreneurship solution niko tugenda tuganira, twe explore duhereye ku byuzi, ku byo wavanye mu ishuri, tukamanuka noneho tukagera kuri cya gice gikurikiraho cyo kuvuga ngo habonetsemo iyi product imeze gutya, niyo najyana ku isoko. Ahangaha noneho ubukurikiyeho kwiga umenye ngo ese iyi product ninyijyana ku isoko igomba kuzaba imeze gute kugira ngo ibikwiranye n'isoko rigezweho uyu munsi wa none. Ubyibuke, all based on your skills, buri cyose gishingiye kuri bwa bumenyi ufite. Iki gice nicyo gice nyirubwite nyirubumenyi yicara akavuga ngo ubundi sorry ubundi ubumenyi bwanjye nagiye kubwiga mfite ihe target. Which target? Uyu munsi wa none ikibazo cy'akazi ntabwo ari uko akazi gahari ngo abantu bakimane, ahubwo hari ikibazo cyo kuba bitewe n'ubwiyongere bw'abantu, hari ikibazo cyo kuba akazi gahari ari gakeye. Akazi gahari ni gakeya, ikindi kiyongeraho nuko ako kazi abagakeneye ari benshi. Igisubizo rero gihita kiza mu guhanga umurimo. Iyo tugeze ku rwego rwo guhanga umurimo, tuba tugeze ku kintu gikomeye cyane, kuko buriya umurimo ugira factor nyinshi. Agaciro k'umurimo nako kajya kungana n'agaciro umuntu atanga kugira ngo abone ubumenyi. Aha rero noneho uburyo bwo guhanga umurimo usanga yuko igice kinini ntago ari uburyo abantu bagendera kuri bwa bumenyi abantu bafite, ahubwo usanga bagendera ku bindi biri hanze. Ibyo rero bishobora guteza igihombo iki ingeri zitandukanye, imiryango yashoyemo amafaranga muri edikasiyo, iyi leta n'indi miryango yigenga ama wenje, ariko noneho muri social entrepreneurship solution niho tuvuga ngo ni ngombwa yuko iki gice cya service and product exploration kibaho kugira ngo wowe ubashe gukora study ku bumenyi bwawe, ubashe gukora study kuri bwa bumenyi ufite, umenye ngo havamo ihe service iye product ese kugira ngo igere ku isoko yagera ku isoko imeze gute. That is the parameters one. Parameters ya kabiri wamaze kugira hano ukavuga ngo ndimo narangije kubona product, narangije kubona service, narangije kubona icyo nzajyana ku isoko, hakurikiyeho indi parameters umuntu yakwita nka parameters nayo y'ingenzi cyane kurusha ibindi byose tugomba kurebaho, niyo twita pitching deck cyangwa imbere yayo ishobora kubanza ni business plan related to your skills. Business plan related to your skills ni ukuvuga ngo ni uburyo wateguye business ariko
bishingiye ku bumenyi. Nyuma yo kumara kubona product yava muri mu bumenyi ufite na serivisi byavamo, tugiye noneho gutegura business plan bishingiye ku bumenyi, bishingiye kuri ya product na ya serivisi twabonye. Izagera ku isoko gute? Ese ni bande bayikeneye? Ibyo byose nanone nkuko tubikomeza ni study, ni research, ni ukwiga ukamenya ngo iyi serivisi mfite, iyi product mfite, ni bande bayikonsa, bari kuri he soko, barahagana he? Is it international or is it national? Icyo nakubwiraho hano, ntera na courage abantu bafite ubumenyi, nta bumenyi na bumwe badashobora kubyara service cyangwa product. All it is depends on what you depend on. Iyo witaye ko uzabukuramo product, uzayikuramo. Nuwita kuyikuramo service, uzayikuramo. Ni nacyo ukwiye gufocusinga. Business plan related to your skills bihesha agaciro, bi maintaining a value kuri ya product cyangwa ya service. Noneho niho ubukeneye kugira ngo uzageze ku isoko, ni naho ugaragaza ukuntu inyungu n'ibiki byose uburyo uzayicuruza. Aho ngaho you understand, you enter in a business directly. You are applying a practical business. Your skills can be practical business. Your skills can be a practical business as you hope before you go in school, before you go in universities. You hope that you will get a job or you will get a... Now you need to hope that you will make a business with your skills and then do what is the process of making my skills into business. That's why we are here as a social entrepreneurship solution facilitators. We will guide you how you can transform your skills into your business. Parameters 3 ni parameters yitwa service and product pitching deck. This means what? The pitching, showing. Aha ngaha nanone muri social entrepreneurship solution tugumenye cyangwa tugufasha kumenya uko ni gute uzabwira investors, ni gute ni uzereka ba investors gute, kubera ko impamvu iki kintu kirimo hari ikibazo gikomeye cyane nowadays cyo kuba turi mu bihugu bigikeneye gutera imbere, bivuze ngo nubwo dufite ubumenyi ariko dukeneye abantu bashoramo amafaranga. Ariko noneho ni gute uzakomve ku mushoramari, n'icyo umushoramari akwiriye kumenya? Twashingiye kuri bya bindi byose, business plan irakorwa, ariko noneho tugiye gukora iyi business plan. Ni business plan yawe n'icyo uzakora, ariko iyo uri muri pitching deck sorry, ni nko gutegura business plan uzere kumushoramari uze kugushoramo amafaranga, uburyo ashobora kungukiramo. Iyi nayo ifitanye isano na ya indi yabanje, ahubwo aho bitandukaniye nuko iya gatatu ni umushoramari, ikorwa mu ijisho ry'umushoramari, igihe iya kabiri ikorwa mu ijisho ryawe nk'umuntu uzajyana ya business, ya product, ya service ku isoko. That is the third parameter. Nicyo tugenda tukubwira. The fourth one, cya kane, nicyo bita fintech. Turi mu isi y'ikoranabuhanga, ndetse navuga ngo ni isi itoroshye ugereranyije na rebo na revo ubumenyi dufite buriho. Sorry, ubumenyi dufite buriho, ariko igihari
nuko bwa bumenyi dukeneye kuba twakoresha dukeneye kubuhuza n'ikoranabuhanga. Hari igihe usanga umuntu mu bumenyi afite iyo tugiye kuri fintech ni financial technology, ariko twe birarenga tukavuga ngo technology ntago ari ukuba ahubwo ni gute izi serivisi zawe n'izi product zawe wazikoresha ukazibyaza umusaruro wifashishije ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga wenda abakurikiranye Tech Extension tugenda tuvuga ngo ntabwo ikoranabuhanga ari ICT gusa. Mu buhinzi ikoranabuhanga ririmo, muri transport ririmo, muri manufacturing ririmo, riri ahantu henshi. Ahubwo kumenya ngo ni gute nzabyaza ikoranabuhanga umusaruro nifashishije bya bindi, nifashe za serivisi na za product, ni gute nzabikoresha nkabihuza n'ikoranabuhanga then nkabibyaza umusaruro. It's another information you need to know. Izi parameters zose, these four parameters, is the parameters umuntu wese akeneye kumenya kugira ngo abashe guhesha, is to make your product from your skills qualitable, bibe quality ndetse bina making binagaragaza ese uyu muntu wabashije kuba yahaye valeri iriya product cyangwa iriya service, ndetse binahesha binatuma igira agaciro ku isoko igomba kuba yajyaho. Izi parameters rero nizo parameters buri muntu wese muri no program akonsoma cyangwa ahabwa kugira ngo agende zibashe kumufasha ku making ya product. Wibuke iyi social entrepreneurship solution, we empowering the creation skills, job creation skills, but we are not in job creation skills, we are in business creation skills from the skills. Business creation skills. Kubera yuko ni hahandi ushobora kwifashisha ubumenyi ufite ukamakinga this one ugakora iki ngiki and then bigakomerezaho. Impamvu biba business creation skills nuko byungukira wowe ndetse n'abandi uko bigenda bizamuka. Izi rero nizo parameters dushingiraho twigisha cyangwa duhuguranaho kugira ngo buri muntu wese abashe kumenya kandi zikora ku bumenyi bwose. Zikora ku bumenyi bwose, ahubwo nuko format ya business plan ziba zitandukanye bitewe n'ubumenyi ufite uko umeze. Aha rero kuri parameters mpagarikiye ahangaha, tugiye gukurikiraho n'igice kiza gukurikiraho aho noneho tuvuga social entrepreneurship concept. Muri izo concept hazaba harimo iki, ndetse tunavuga social entrepreneurship impact to the society, ndetse dutekereza ko ari nacyo cyadufasha kubaka sustainability mu byo tugiye gukora byose. Ciao ciao, Noera Steven, turacyakomeje na social entrepreneurship solution. Nshishikariza buri muntu wese kumva yuko afite, we are on line of duties, turi ku murongo w'inshingano kugira ngo twese twimakaze uru rugamba rwo guhanga umurimo dushingiye ku bumenyi, dushingiye kuri bwa bumenyi dufite, dushingiye kuri bwa bumenyi twize mu mashuri, dushingiye kuri bwa bumenyi twize muri university, dushingiye kuri bwa bumenyi twize ahariho hose. Dukwiye kuba aribwo twifashisha duhanga umurimo, kandi n'intambwe nziza tuzaba duteyeho imbere, ndetse ari naho iterambere rya Afurika ryashingira ubumenyi, kuko twabasha no kubyaza umutungo kamere twifashishije ubumenyi dufite. Turaza gukomeza rero na social entrepreneurship concept and its impact on society. Thank you so much. Uwera Steven, this is Social Entrepreneurship Solutions. Peace.